mfite umunyarwanda mfite uburenganzira bwo kumenya impamvu ndi gusenyerwa. Turabona abaturage bahora batubwira ngo batuye mu manegeka. Abantu leta iragenda igatanga ibibanza mu musozi bagatema amashyamba ari mu musozi bakayatema bagatanga ibibanza mu musozi. Mfite impungenge ko niri yarebera umutuyeho rimwe muzisanga Rwampara mu gitondo. Tugarutse hano mu mujyi wa Kigali mu kagari ka Gasharu mu murenge wa Kicukiro mu karere ka Kicukiro abanyerondo bakubise umwe mu bakora ubucuruzi butemewe aho basize bamugize intere. Bagenzi be bavuga ko ibi bidakwiriye ndetse ari hohotera. Ibi byo kudatanga ibishushanyo mbonezamiturire ku gihe bigira ingaruka nyinshi zirimo nyine ko bibangamira abashaka kubaka. Niba ari imiturire koko kubera iki badakora ibyo bishushanyo mbonezamiturire kugira ngo bashaka kubaka babigendereho. Kuko iyo urebye umujyi wa Kigali uburyo uhagaze nta makema n'imwe ifite, ahubwo ufite biragayitse zirenga 5. Mumundiro mbaye ikaze muri iki kiganiro cyacu cyihuta cya tariki 10 kwezi kwa gatanu. Ikiganiro bihagayitse, ikiganiro ngira ngo tuzajye tugaruka ku nzego za leta ndetse n'abandi baba bakomeye tugaye ibikorwa byabo biba bigayitse bagenda bakora, by'umwihariko abayobozi batandukanye ndetse na za ministeri zitandukanye. Kuri iyi nshuro ndagira ngo twihuse cyane tugaruke kubi igenda bigaragara kandi bigayitse cyane biri kugenda bikorwa n'umujyi wa Kigali. Icyakora twicaye turebera birimo nk'ibibazo bijyanye n'abazunguzayi, ibibazo bijyanye n'abasenyerwa byitwa ko ngo batuye mu manegeka kandi batuye mu bibanza bahawe na leta. Ibyo ejo bundi mwabonye mu gace kamwe ngira ngo twibandeho, agace kamwe mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali bagize gutya bagasenyera abaturage bikozwe na engineer hatarimo meya, hatarimo mukuru w'umudugudu se cyangwa executive w'akagari. Engineer wenyine akaza agasenyera abaturage, icyakora aribo babahaye uburenganzira bwo kubaka. Ni ibintu rongera ngo tugende tugarukaho muri iki kiganiro. Biragayitse turi bwibandeho ku bintu bigiye bitandukanye nanone bigenda bigaruka mu nteko biri kuvugwa n'abasenateri batandukanye aho bihanangiriza cyangwa ibyagaragaye ejo bundi mu nteko ubwo umujyi wa Kigali ngo wari uri muri biragayitse. Ibyo ngira ngo nanone twongere tugarukeho mu buryo burambuye ngo nibiragayitse barimo mu bijyanye n'imyubakire cyangwa mu bibazo by'imyubakire bikomeje kugenda bigaragara hano mu mujyi wa Kigali. Rero n'abatindiye ndagira ngo tugaruke ku kibazo kugeza amaginga ya kitarakemuka. Ni ikibazo kitarakemuka mu buryo twavuga ko bunogeye abaturage, kuko ni ikibazo navuga ko ubuyobozi bwifashe bukajya gusenyera abaturage ibintu bitagaragaye neza, bagasenyera abaturage batabateguje, bagasenyera abaturage batarabanje kubabwira cyangwa ngo babahe umwanya wo kwitekerezaho ngo banasohore n'ibyo batunze mu mazu bari basanzwe batuyemo. Aho byagaragaye ko basenye inzu zirimo n'izimaze imyaka 25 zubatse kandi zituyemo abaturage. Ni ibintu ngira ngo rero tugarukeho ibibazo bikomeje kugenda bigaragara kandi bikorwa n'ubuyobozi bwacu. Ni mu karere ka Kicukiro umurenge wa Kigarama akagari ka Nyarurama umudugudu wa Rebero. Rebero nanone ahakomeje kugaragara ibibazo by'imyubakire haba mu bice bituwe n'abaturage b'abakire cyangwa biriya bice ku musozi wa Rebero aho twese tuzi hatuwe n'abakire ndetse no mu bindi bice bikikije uriya musozi. Umusozi ugaragaza amanegeka akomeye cyane, ariko leta ikaba ikomeza kugenda irebera ibyagarutsweho na honorable senateri uyu nguyu Evode mu kiganiro yavuze nanone nabwo mu nteko ukwezi gushize, avuga ko ibi bintu bikorwa n'umujyi wa Kigali bikagirwamo uruhare n'abayobozi batandukanye, aho yabivuza ko muza kuri za ruswa zigaragara muri iki gikorwa. Umuturage akubaka inzu ikarangira, umuryango ukayikuriramo, icyakora yarahawe n'ibipapuro byo kubaka n'uburenganzira, mu nyuma bakaza kuvuga ko aho hantu ngo hagenewe ngo kubakwa iki, ngo hazashyirwa ibi, kandi ibyo bintu byakagombye gukorwa n'umujyi wa Kigali mbere
kuko nibo bashushanya, nibo bafite mu nshingano zabo ku uburyo bw'imiturire muri Kigali, nibo batanga master plans z'ukuntu abaturage bagomba gutura, ndetse n'ubutaka, imisozi imwe n'imwe ibiwugeneye gushyirwaho ibikorwa remezo bizajyaho. Icyakora bakaha abaturage uburenganzira, barangiza kubaka mu nyuma bakagira gutya bakaza kubasenyera ngo batuye mu manegeka. Akenshi ugasanga nta n'ingurane babahaye se cyangwa nta n'ubundi bufasha leta ibahaye. N'ikibazo rero cyagizwe ibanga icyo kwirebero. Iki kibazo ni nkigarukaho mumfashe kugira ngo tucyumvire rimwe n'abari abaturage bitwa bakire, barimo aba ministers bagiye batandukanye batuye kwirebero hejuru, ariya hejuru ku musozi uhanamye. Bigaragara ni ibintu, umusozi wa Rebero ni umusozi ugaragarira amaso ku muntu wese uri kuwureba, ni umusozi uhanamye mu buryo bukabije. Wenda bashobora kuba bafite imyubakire igezweho, ariko mwibuke ko biriya bibanza byabo birimo za fosse boutique. Ziriya fosse boutique zibika amazi nta gipangu na kimwe hariya kitagira fosse boutique. Kandi nitunavuga ko bifite fosse boutique, biriya bipangu kuko aba ari ibipangu by'abakire, bagerageza kubaka za fosse boutique zigera mu kuzimu. Bivuga ngo ni fosse boutique zagira ingaruka mu nyuma kubera koroshya ubutaka bikozwe n'ari amazi zibika. Mu nyuma tukazasanga wa mungani wa Evode, honorable senateur Evode, ibyo yavuze ngo mu nyuma tukazasanga ziriya nzu zose ari ama etage meza yose ari kwirebero byasanze mu gishanga cya Rwampara. Turabona abaturage bahora batubwira ngo batuye mu manegeka. Abantu leta iragenda igatanga ibibanza mu musozi, bagatema amashyamba ari mu musozi bakayatema, bagatanga ibibanza mu musozi. Mfite impungenge ko n'iriya Rebero mutuyeho rimwe muzisanga Rwampara mu gitondo. Noneho reka turebe abakire abo kwirebera ubu n'ibindi. Umuntu akubwiye ngo yacukuye icyobo gifata amazi, twigeze kubivuga. Amazi ntabwo ari ihene, mu gitondo ujya kuyareba ugasanga yagiye, ajya he? Ajya mu butaka. Kandi yagiye mu butaka amanuka munsi. Ubwo ni ukuvuga ngo noneho hashira iminsi bakavuga bati hari abantu batuye mu manegeka. Ba bantu bakajya mu manegeka, kandi leta yarabahaye ibibanza byo kubaka aho hantu, bakavuga bati muhave mugende. Sinzi niba mwari mwaca hano Nyabugogo ngo murebe uriya musozi uri hakurya hejuru ya za Gasyata, abantu bakomeza kubaka, bagenda bubaka utuntu tw'utuzu twa tundi Mutsindashyaka yajyaga yita ibyari kera. Hanyuma hashira iminsi mike bati abantu batuye mu manegeka. Muhundi rero turebe uku iki gikorwa kigayitse, tukirebere hamwe, wenda bazanagira gutya bikosore barebe icyo bagikoraho. Ntago mvuze ko nje wenda ku gusebya ministeri, wenda biri mu nshingano yabo, ntago nje kubasebya, ariko nanone habaho gukebura ko hari ibintu abaturage tubona bo mu Rwanda, ibintu tugenda tubona hano by'inzaduka mu mujyi wa Kigali, yewe binadufitiye umumaro n'iterambere ry'igihugu birumvikana, ariko ugasanga bikozwe mu kajagari gakomeye, kandi bikozwe n'umujyi wa Kigali, bigateza akajagari mu nyuma bitewe n'ukuntu ni ibintu bakoze batabanje kubyigaho. Hano rero mu mudugudu wa Rebero habayeho igikorwa kuri tariki 8, abaturage bajya kubona babona inkeragutabara zirangajwe imbere ngo na enjeniyeri w'akarere ka Kicukiro. Murabibona mu mashusho, twageze gutya tugirana n'ikiganiro kirekire n'umuturage wari uri gusenyerwa anatukwa. Ego hamwe ndumva nta executive wari urimo, nta mukuru w'umudugudu wari urimo, nta meya wari urimo, ndetse n'undi habe n'umuyobozi w'isibo. Enjeniyeri, inkeragutabara na ba Mani Powers bari abakarani, bakodesheje abakarani, baraherekeranya binjira mu giturage cy'abaturage, mu mudugudu w'abaturage, bahera ku nzu bagenda basenya. Ntabwo bigeze baduteguza kuko abantu bose babasenyeye, nta makuru bafite igihe bagomba kuzira kubasenyera. Baje barasenya amazu yose bakuraho igisenge, abana barabangaza, umwana wavugiye. Nanjye ndibaza nk'ukuntu bigaragara mu mashusho, hari andi amazu nabonye atakozweho yasigaye, batasenye, bategereye, kandi biri mu
tuvuge ko bari yabo bari barangije kwishyura ubwo ayo mafaranga byashoboka cyane bo bakaba bari bayatanga. Munyuma twaje gukurikira amakuru, twaje gukurura amakuru icyakora cyo tutari twasesengura, twumva ko uwo engineer wari waherekeje cyangwa wari wamanukanye n'izo nkeragutabara ndetse na manpowers yahawe amafaranga kugira ngo asenyere abo baturage. Ubwo birumvikana ko hashobora kuba harimo twa ruswa, abashoramari wenda bashaka kuhagura, ni ahantu tutari twagera kuri tere. Icyakora cyo turabasezeranya ko ku munsi wo kuwa mbere tuzabyukirayo mu gitondo, ubwo hazaba hakomeje ibikorwa byo gusenyera abaturage ngo banze gutanga amafaranga 200 buri rugo kugira ngo badasenyerwa. Amakuru dufite atariho ivumbi rero kuri iyi ngingo avuga ko uyu engineer tutazi amazina ye ariko tubona mu mashusho. Twagerageje kumuhamagara yanga kutwitaba, twahamagaye meya w'akarere ka Kicukiro yanga kutwitaba ku murongo wa telefone ngo tugire icyo tumubaza kuri risenyerwa ry'abaturage rikomeje kujya mbere. Icyakora ubuyobozi buriho burebera, abantu bariho barebera, ntacyo babivugaho. Ni ibintu nyama mbona ko bigayitse, kuko engineer uko yapima ibyo yaba yarize byose, akazi ke kose ntago ashinzwe kujya hejuru y'inzu y'umuturage ngo ayurire ayisakambure ayisenye. Nkeka ko hakagombye kuba hatorwa abandi bantu bakurikirana icyo kibazo cyo gusenyera abantu, ariko ntubone umuntu mufitanye ikibazo muri quartier yakodeshejwe ngaje gusenya inzu yawe. Icyo gihe inzu azayisenya nabi, azakuraho itafari anamena ikirahure, kandi icyo kirahure wari kukiramira ukabikora neza, cya kirahure ukajya no kukigurisha cyangwa kikanakoreshwa mu yindi nzu wenda ugize amahirwe yo kwimukiramo. Ariko engineer aramanutse aciye mu gasantre akodesheje abantu 100, buri inzu z'abaturage barazigabije, basenya uko babibonye, amabati barangije, barasenya nta kintu bitayeho. Ni ibintu bigaragara mu mashusho. Ibi bintu rero nibiragayitse, akenshi usanga igirwamo uruhare n'ubuyobozi bwo hejuru, duhereye mu karere niho nkeka ko bihera kumanuka kugera mu mudugudu, kuko sinibaza ukuntu engineer yifata kaka buri rugo inoti y'200 y'amafaranga y'u Rwanda ngo baterateranye buri bose bashake 200 y'amafaranga y'u Rwanda kugira ngo atazabasenyera. Dufite amashusho, tukaba dufite n'amajwi ya bamwe mu baturage bavugana n'uyu engineer abaka ayo mafaranga kugira ngo nibagera ku mazu yabo azayarike. Ibi nanone tukabyemeza dushingiye usenyera abaturage bari mu manegeka ahera ruhande burya n'akazu k'amazi ntagasiga, kaba kagikora iki hariya ntagagasiga. Ariko umuntu araje asenya inzu imaze imyaka 25, asize imaze imyaka 3 cyangwa 5, aratambitse asenya indi nzu imaze amezi wenda bubatse muri ayo majoro. N'abaturage akenshi babigiramo uruhare, wenda ntagira gutya ngo muvuge ngo wenda hari aho ndi kubogamira, hari abaturage, ariko nanone leta nibigiramo uruhare. Ndatanga urugero rufatika. Abantu mutambika cyangwa mutembera muciye mu bice bya Nyabugogo, ngira ngo muzi umusozi wa Gasyata hejuru, abantu batuye hejuru y'umusozi wo mu Gasyata, sinzi ukuntu uriya musozi bawita, nkeka ko ari ni mu Kigali buriya se, agari mu Kigali moje ari hafi aho. Uriya musozi wo mu Gasyata muramubona, iyo umuntu ari Nyabugogo aba ureba neza cyane. Uriya musozi hejuru hatuyeho abaturage. Ni ibintu abantu muzi Kigali kuva kera twamye tubona. Hari abo bimuye bari noneho mu manegeka ya danje, ibintu byagaragaraga. Ariko uriya musozi urirengagizwa. Mu kwirengagizwa abaturage bakomeza kugenda bubakaho, kandi ni leta ibaha ibibanza kugeza hejuru hari abaturage bahatuye. Ese tukibaza niba leta yicara ikarebera mbene iki gikorwa abaturage bakubaka ari bakatira ibibanza, amaherezo nayahe? Bari abantu bazakurwa ari hejuru byitwa manegeka, kandi ni ibintu bigaragara n'ubundi bayarimo, kandi n'ubundi ni leta ibakatira ibibanza, bazahakurwa nabi. Hanyuma leta ishaka amafaranga ikusakusanya ngo igiye kububakira. Ibi tugenda tubona leta igenda ikorera abaturage bo batuye nk'ahantu habi mu bishanga, iruhande rwa za ruhuru, rubona ko zagira ikibazo ku buzima bwabo. Icyakora leta igakusanya ikagira gutya ikabubakira amazu.
sinkeka ko bari abaturage bari kurunda kuri iriya misozi ayo mafaranga azava mu mufuka w'umuntu umwe ubakatira ibibanza ngo uzajya kubaturisha. Mumfashe tutavuze amagambo menshi, tugendane n'ibimenyetso. Niba ari iyo karitsiye nyibereke, niba ari abasenateri bagenda babigarukaho, ndabumvisha senateri Honorable Evode uyu nguyu wabigarutseho inshuro nyinshi, adrega igice cya Gasyata akituniraho. Icyakora cy'ubuyobozi burakomeza kubyirengagiza, n'ibintu baracyubaka kugeza n'ubu ngubu. Utembereye hariya hejuru mu Gasyata wasanga bakiri kubaka. Tunagaruke ku kibazo cyo kwirebera umusozi wa Rebero, ibice bituranye n'umusozi wa Rebero. Ubwo ni ikibazo kiri mu karere ka Kicukiro, ni ikibazo kiri mu karere ka Nyarugenge, n'ikiri mu karere ka Kicukiro, byose bigizwemo uruhare n'umujyi wa Kigali, kandi bikaba ari ibibazo bikomeza kugenda bikura, bikomeza kugenda bikura, kandi bigaragara ko bizateza ikibazo mu nyuma, kandi ikibazo gikomeye cyane. Mumfashe tubanze turi kureba nyuma y'uko turebye aya mashusho y'akaga aba baturage bahuye nako ko gusenyerwa batabanje kubwirwa se cyangwa batabanje no kugishwa inama ngo bitegure banashaka aho bajya. Kugeza n'ubu ngubu amakuru dufite ahamya neza ko abaturage baheruka gusenyerwa kuri tariki 8 ukwezi kwa gatanu ku Irebero mu karere ka Kicukiro, umurenge wa Kigarama, akagari ka Nyarurama, mu mudugudu wa Rebero. Kugeza n'ubu hari abaturage bakiri kuryama hanze y'amazu basenye. Bafashe utuntu ibintu by'amabati barahinahina bakora nka tente, bari kuryama amaho, kandi ni ibintu ubona ko noneho bisebetse kurusha ibyo bakoze. Bakagombye kubateguza, bakagombye kubaha ibibanza hari ukuntu babigenje. Reka tubanze twumve ijambo Honorable Senateri yavuze, nuko tugaruke ku kiganiro ku byabaye mu nteko ejo bundi nanone tariki 8 kuri iki kibazo gikorwa n'umujyi wa Kigali. Ugira gutyo ugakata ibibanza ukabiha abaturage bakubaka, barebera abana bahaye ibyangombwa, ejo bakagaruka ngo burya ngo aho hantu ngo hageneye gushyirwa ngo kaminuza runaka, ngo hantu ngo hazaca umuhanda ngo niba ari uwiki ngo gari ya moshi ngo hazaca umuhanda umeze gutya, ngo imihanda ibiri ngo icamo ngo imodoka ngo ibiki na biki. Ibyo bintu baricaye bagahabwa amafaranga yo kwicara kwiga ku gishushanyo mbonera imiturire yo mu mujyi wa Kigali, icyakora bakabyirengagiza. Reka tubanze twumve Senateri Evode mu magambo make cyane, turagaruka twumva undi musenateri mugenzi we ibyo yavugiye ejo bundi nabwo mu nteko, nuko tugaruke mbereke agahinda abaturage bafite, abaturage bo kwirebero, agahinda bafite, ibintu bigayitse biri gukorwa mu maso y'abantu, biri gukorwa leta ntigira ikibikoraho, kandi abayobozi bamwe na bamwe aribo babigizemo uruhare bitewe n'inyungu babikuyemo. Mu nyuma rero turareba ukuntu tuzagerageza dusimbuke noneho tubahe ibiganiro byimbitse by'aba baturage n'agahinda bagiye bahurana nako kubera kuri gusenyerwa. Hari amashusho amwe namwe ndetse n'amajwi y'abaturage abarira, abana bagira ute banarwana, habayeho no kurwana cyangwa ibyo natwita ngo ni gushyamirana, nyuma y'uko umuturage ubona ko baje kumusenyera nta kintu bamubwiye, bari kumusenyera nabi, abaturage bari kwita bigabiza. Ni ibintu nyine ubona ko bigayitse, bisebetse, kubona umuntu akodesha abantu 1000 harimo abo mufitanye ibibazo, abaturage muturanye. Umuturage sinibaza ko niba umuntu muturanye yakurira inzu yawe, wenda utuye mu mudugudu runaka, watuye mu wundi biteganye, aje kurira inzu yawe arayisenye, uwo muntu sinizera ko muzabana neza cyangwa muzakomeza kugira umubano umeze neza. Hazaza amakimbirane, wa muntu azajya yibuka ko inzu ye yasenywe n'abarimo uwo muntu runaka, havuka amakimbirane kandi ari ibintu bikozwe na leta. Tugarutse kuri ibi ngibi, Evode rero ari kuvuga umuntu afite igipangu Kigali, afitemo fosfotiki ijya kuruta na jaride cyangwa mo kimwe yubatse munsi ya jaride yose. Nibura iyo fose ibika amazi cyangwa icyo cyobo cyacukuriwe amazi kiruta saro ye na saramanje bifatanyije. Urumva nicyo kintu gifite umwanya munini mu rupangu rwe. Urumva amazi kibika wenda bakaza kuvidura nka nyuma y'umwaka cyangwa 2, nta mazi menshi, cyangwa nyuma y'amezi angahe runaka, wenda tubifate gutyo, nidushaka tuvuga 2. Ayo mazi abamo hariya
sima, yaba yakoresha beto yubaka icyo kintu, yakoresha uko byagenda kose atuye ku musozi, wenda ari ahantu haringaniye birumvikana, ku musozi ubutaka buragenda bukoroha, uko ngatuye kwirebera ngo hagana he, iriya misozi leta iri kugenda iha abaturage muri ubu buryo. Nibyo Evode hano yavugaga kuri ruswa, umuntu hakubaka umusozi bakawutaka bakawugira kimwe mu bice byiza byo mu Rwanda. Mu myaka mike iziriya nzu turazibona munsi Rwampara mu gishanga. Ibi ngibi Evode yabivuze ubwo hari tariki reka turebe hashize ukwezi kumwe, nabyo byavugiwe mu nteko mu bayobozi batandukanye bivugwa n'umuntu ari gukebura, ariko nta kintu babikozeho. Nibyo biri kugenda bigarura ikibazo ubu ngubu, tukagenda tubona ingaruka z'aba abaturage bari kurazwa amajoro hanze mu mbeho, mu mibu, mu biki, bafite abana, bafite imiryango, bari babayeho, bafite imyaka babayeho kandi babayeho nta kibazo ubona bafite. Umuturage arifata akakubwira atanu mbaye imyaka 30, 25, 40, nta kibazo nagize, ari mwebwe mwahampaye ejo mu gitondo nyuma yuko munsenyeye cyangwa wenda bidakunda nibwo amazi azaza kantwara. Urumva ni ikibazo umuturage aba avuga cyumvikana, ariko nanone twavuga ko kitumvikana kuko kirumvikana nyine ari ahantu hateye nabi, ariko byakozwe na leta. Dukomeze muri biragayitse noneho twinjire ku byavuzwe tariki 8 ubwo nanone bari abaturage basenyerwaga. Bivugwa n'umuministri umusenateri, ni umugore, ntago ndi kumumenya neza, muratubwira amazina ye muri comment, ariko yavuze ibintu byumvikana kandi avuga amakosa akorwa n'abayobozi b'umujyi wa Kigali kubera za ruswa za hato na hato. Ibi byo kudatanga ibishushanyo mbonezamiturire ku gihe bigira ingaruka nyinshi, zirimo nyine ko bibangamira abashaka kubaka. Niba ari imiturire koko, kubera iki badakora ibyo bishushanyo mbonezamiturire kugira ngo bashaka kubaka babigendereho? Ariko none ukaririmbaza, noneho bagasubira n'inyuma, ni nabo batanga n'ibyo byangombwa, nibo bakora master plan y'umujyi, nibo bashinzwe gukora ibyo bishushanyo mbonezamiturire, ntibabikoze, ariko ni nabo batanze ibyangombwa. Hantu rwose birakabije pe, ku buryo nk'uko nyakubahwa Auditeur General yabivuze, hakwiriye kugirirwa igikorwa rwose n'umujyi wa Kigali ukisubiraho, bagakurikiza amategeko, ibyo bishushanyo mbonezamiturire bakabikora, bashaka kubaka bagasaba ibyangombwa bakabihakugiye, kuko ngiye mbona mu by'ukuri bari bamwe bakurura akajagari mu gihe nabo ubwabo badakurikije amategeko. Kuko iyo urebye umujyi wa Kigali uburyo uhagaze, nta makema n'imwe ifite, ahubwo ufite biragayitse zirenga 5. Voilà, umuntu bamuhaye icyangombwa mu miturire ariko bakagaruka ngo nta physical plan ihari. Ibyo ni akazi k'umujyi wa Kigali, kuko niwo nkeka ko umujyi wa Kigali ibice byinshi bifite master plan y'ibizahajya, habitewe nyine nuko hameze n'ibikorwa remezo bihari, n'abaturage niba ari mu miturire n'iki n'uburyo bw'ubutaka. Ariko ubuyobozi buri kuguha igipapuro ukubaka, bagagaruka ngo aho hantu burya hagenewe ibi ngibi. Urumva ni ikibazo kandi nanone gikozwe n'abayobozi bo hejuru. Tutavuga ngo turajya kubeshyera umukuru w'umudugudu, ibyo ntago bimureba, byakozwe n'abayobozi bo hejuru mu mujyi wa Kigali. Turashyiramo ibiganiro by'aba ngaba, tubikurikire neza cyangwa dushyiremo na linki mu rwego rwo kugira ngo mukurikire ikibazo ahantu kigiye gishingiye cyangwa cyateye imizi. Ibi bintu umujyi wa Kigali uri gukora bigateza akajagari, dukebure abayobozi, rega nabo barakosa, ni abantu, ntago ari amarobo, ntago ari imashini, barakosa. Tubakebure, nibura intamakemwa ize hejuru kurusha kubagaya, kuko ibintu byose tubona biragayitse. Sinibaza ukuntu, ni ibintu ngira ngo wenda tuzagarukeho mu kiganiro cy'ubutaha cya biragayitse, none ibigaragara mu miyoborere cyangwa muri ubu buyobozi buri hasi. Ubwo ndavuga ubuyobozi bw'umutekano. Sinibaza ko, sinzi niba umupolisi ashinzwe umuntu ucuruza imyenda atatanze umusoro, ubwo ndavuga umuzunguzayi,
mu muhanda. Sinzi niba umupolisi amushinzwe, sinzi niba mu kazi polisi yacu ishinzwe harimo kujya gupakira indaya cyangwa reka dukoreshe ijambo indangamirwa niko basigaye babyita, cyangwa abakora umwuga wo kwicuruza aba buzuye za Cosmos. Sinzi niba polisi mu kazi kayo harimo kujya gupakira zirandaya. Bari abakobwa bakiri bato, harimo abamama, ukabona baramwikoreye mu masaha y'ijoro, ijipo baba bambaye utujipo tugera hano, kahise kajya mu mutwe. Hari umwana muto uri gucaho na mama we, bakubise mu modoka nk'upakira umufuka w'ibishingwe cyangwa se umufuka w'amakara. Amakara yo ntago nayo bayacinya kuko aramenagurika akangirika. Like umufuka w'imyenda wuzuyemo imyenda, bagaterura bakadimba mu modoka, bakatsa imodoka bakajyana. Tuzagaruke nanone ku bijyanye n'izi modoka z'abashinzwe ngo ziba zanditseho ngo irondo, isuku, umutekano. Ego mujya muzibona mu mujyi, ukabona imodoka yikoreye umugore utwite, abasore b'imyaka 18, 23 bari kwikorera umumama, ubona ko ari umumama ukuriwe ngo nuko ari gucuruza utuntu. Noneho nta nubwo bashaka kumwaka ibyo bintu ngo bigendere, bari kumwikorera, baramushaka bakamwikorera, fight ikaba, mujya mubona video. Ejo bundi hari ibyabaye TDMiri, mwarabibonye. Umubyeyi bamutwara nabi, bamutesha icyubahiro, ikandi ari abasore abyaye, ari abasore bakiri bato batumwe n'abayobozi. Hakagombye kubaho uburyo bukurikira uriya muntu, ahubwo uriya muntu agatangirwa atarava mu rugo aza gucuruza, akahaba ari hasangwa, akagirwa inama, niba ari ubufasha, niba ari ukumukumira mu mujyi wa Kigali. Ku mujyi wa Kigali turebere nk'hano mu mujyi, umanuka uva kuri City Tower, umanuka ujya muri gare, ni ahantu hagenda abantu benshi, harimo abakerarugendo. U Rwanda turi kubaka, turi gukora ibishoboka byose, bigizwemo uruhare cyangwa imbaraga nyinshi ari z'umukuru w'igihugu cyacu nyakubahwa Perezida Paul Kagame, kugira ngo isura y'u Rwanda tuyigaragaze neza, tutitaye ku mateka twaciyemo. Umuzungu wamweretse Visit Rwanda yibereye mu Bushinwa cyangwa yibereye muri Espagne, iyo ngiyo abonye ijambo Visit Rwanda, uramuhamagaye ati karibu ngwino urebe. Akigera mu mujyi, indege Musisi Kanombe, afashe taxi voiture ngace mu mujyi arebe utuntu shoppinga, yinjirana muri hoteli cyangwa ahandi afite accommodation, then ayisaca ku modoka yuzuyemo abasore b'inkera gutabara, hatarimo n'ufite ubwanwa cyangwa umuntu ukuze, bari gupakira abamama, abakobwa, abasore bagenzi ba. We n'umusore mugenzi we ubona binasa neza, umusore umwashinzwe umutekano se cyangwa hari ibyo ashinzwe bamushinjije, undi nawe ari gukora ibinyuranye n'amategeko bitewe na gahunda twihaye gukora, byo tugezeho bikaba ari ibintu byavuye mu mitsi yacu, tudategereje ko amahanga akomeza kuducunaguza duhereza n'imisoro. Birumvikana uriya muntu agomba gusora, ariko niba atarasoze cyangwa niba afashwe ntago yibye, uriya muntu ntago yibye, uramufata neza, umuganirize, binaberaho ngo utamushyize mu modoka. Iyo modoka umujyanye aho ku kagari, ntago wamufungiraho, wenda abantu bakanahashira, cyangwa ukareba ahantu mukatana mu gikari. Ntago ari ngombwa gukora ibintu ngo byacitse. Wa muzungu w'iviririya ubumweretse ihe sura, ari kubona umuhanda, imihanda yacu birimo abasirikare bafite imbunda, hataba polisi bakagucaho. Abonye insoresore zambaye uniforme itariho n'ikirangantego se cyangwa n'idarapo ry'u Rwanda. Abenshi imyenda baba bambaye murayizi, nta darapo ry'u Rwanda. Ntiwamenya ngo iyi timu, iyi groupe ikora iki. Abana bakiri bato bari kwikorera umubyeyi, bari kwikorera umusaza, bari kwikorera umumama w'ibiro 80 w'umubyeyi, imyaka hafi 60, bamwikorera bamujugunya mu modoka. Ibi bintu biragayitse. Ufite inyunganizi, ibitekerezo, mujye mushyira muri komanteri, tubigarukeho, tubakebure, turebe ko hari ibintu byagenda bigenda neza mu rwego rwo kugira ngo twubake igihugu cyacu neza. Twinjire muri ministeri zose tuzikebure, kuko ni ibintu bibabaje. Inge twariho turi kumwe muri iki kiganiro, unyite Rugamba
cyangwa umuntu urwana ingamba. Unyita umuntu urwana ingamba ni nayo mazina yanjye, nyita Rugamba, nyita Nsinze urugamba, cyangwa nyite Mvuye ku rugamba cyane ninjiye ku rugamba. Hanyuma dufatanye turebere hamwe ibijyanye n'ukuntu twakomeza kubaka igihugu cyacu tunakebura abayobozi batandukanye muri ministeri zitandukanye zishinzwe ibikorwa bitandukanye birimo imyubakire, ibikorwa remezo nk'imihanda, amashuri n'ibiki. Tubakebure turebe ko nibura igihugu cyacu biragayitse yarutwana nta mwakemwa. Nibura umuntu akajya areba ikintu akabura icyo kinenga, ibintu bigayitse wenda bikaba bigego ntabwo byashira ariko bibe bike. Murakoze kandi murakoze gukurikirana ikiganiro cyacu. Mukomeze mukurikirana ibindi biganiro bitambutswa hano ku Isiri TV, kandi tubabwira ko ibiganiro byimbitse kandi bifite amakuru abakenewe aba ari akagaruka ari agahoraho. Ciao.